rero ubundi abantu turamutse twitegereje neza ibibazo biri ku isi ni ukubera ko umwami w'amahoro atari kumwe nabo batamwemera mu magambo make ntibamwizeye Yesu ntashobora kugaruka isi taramenye yuko Yesu ari Imana y'Uwiteka kandi guhishuka yuko Yesu Kristo ari Uwiteka ariwe Imana yonyine Imana ikigira nayo izasenyuka kuko basengaga Satani batamuzi kuko kutamenya ko Yesu ariwe Imana ako basengaga nashaka ikintu gitabo bamenye Imana y'ukuri ihishuke kuko bituma udakizwa ntunabatizwa umubatizo wa Bibiliya icyo kuko nabyo tuzabirebaho twagiye tunabivugaho gake gake ko tuzabirambura Prasparo mu mwaka umwami uze yatanzemo nabonye umwami Imana yicaye ku ntebe y'ubwami ndende ikizwe hejuru niyo ntebe ikizwe hejuru cyo navuga ganga Asuze nanone inshuti zacu abavandimwe barabajyana Family TV irabajyana Family yumva n'umuryango n'umuryango wacu ya handi Uwiteka yize guhuruca aradufungurira abaradukize abaraduhuje arangije abari kutubwira ibyo bwiru bijambo rye tubasuze rero umuhereye hose ku isi yose François nyine nuko umuri muri kwaguka kuzi muri muri kwa uri kwaguka basuhuze rero bavande mu nshuti ndabashuje mu izina rya Yesu ubuntu namwe nuko iki kintu gihe cyiza cyo kugira ngo twese hamwe dufatanyije nkuko twabivuze ubushize tuvuga ijambo ry'Imana twamamaza ijambo ry'Imana kuko hari abantu benshi bariho barimbuka tutagize icyo tuvuga rero kwagibwaho n'urubanza nk'uko Pawulo yabivugaga rero muze dufatanye rwose ijambo Imana yaduhaye turigeze ku bantu benshi bave muri ubwo bubata bwa Satani rwose oye musore cyane ariko ijambo rivuga yuko abantu b'Imana ngo bazasuzwa bazasubira ubusore nk'ubwikizo karikizo ki kiri rejuvenetinga kuri rejuvenetinga no kugaruka muri yose kugaruka mu buntu kandi kumwira ega nicyo sezerano turimo erega n'ubundi hari ibintu bigaragara biba ku bantu ese ubundi ntacyo ufite bikorwa na Satani bigenda mu kwa ya Satani uruwere w'Imana usuma byose atuye muri wowe yego umubiri wawe wagiye bajya he ubundi usuma usuma byose sasa bakurebe sasa ugiye ku hajye bita tu to grow to grow yanga you are going to grow yanga umuntu agenda ugiye gukura umwana sibyo se ngo no kuvuga ko nk'umu mese tagire imbere misi be bakurebe you are going to grow yanga ndo ngo uryo uzagira ukabona mfite nk'imyaka nka 35 kucyo bimanuka yes sibyo se kandi bajya turi muri ntuza tatuze gishikire mu gishya n'icyo mugana nabone kiri mu gishya niba se Kristo ari muri twe ubundi umuntu abage bo ushatse kugenda wagenda udashatse wagenda niko Paul yavuze ushatse ntawagenda Fransa arisoma shako ko tusubiraho none twa dufite byinshi yego Fransa iyo mumbise ko Yesu bamufata nk'akana ya Yesu ikintu kirababaje birababaje Karifa ni ubu uyu bwose bujya gushingiye naho ngaho ubu uyu bwose no gushingiye rwanu ngo n'abapotre bavuga ngo Yesu ngo siwe nzira y'ukuri wenyine yego ariko nawe ngo ni nzira ariko abantu baca handi ni iki cyo kumva ko Yesu ari wa mwana wavutse ku ngoma ya Roma ejo bundi ku ngoma ya Roma niko babibwira ariko frate Yesu Kristo niwe mana yonyine
nta yindi imana ibaho iki gitabo tuba ngo Yesu ngo imana y'ukuri imana y'ukuri imana y'ukuri nta yindi Yesu wenyine ariko Yesu niwe data wa twese Yesu niwe mwana Yesu niwe mwuka wera Yesu niwe mwijuru n'isi Yesu niwe wahozeho niwe uzahoraho niwe nyir'ibihe ija kuba yaremeye kwigaragaza mu buryo butatu sibyo hama kwigaragaza nka data kandi akigaragaza nk'umwana kandi akigaragaza nk'umwuka wera ntabwo bivuze yuko ari imana eshatu Yesu Kristo imana hari hamwe hari ikibazo gikomeye naho ubuyobe buriho bushingiye uyu muntu abara Yesu akavuga Yesu Yesu ari hano ni imana ngo iri hari noneho ngo kugira niba Yesu ari inzira hari izindi nzira noneho ngo zose zikagera ku mana ubundi mu rukora byo ngibyo ni imana ikigihe imana ikigihe niyo yavuze ngo barivuga muri Yesaya 12 muri 12 ngo uravuze ngo uzazamuka ngo wicare ngo wicare ku musozi ngo wisumba byose ngo wite imana imana uciye ku ntebe y'Imana uri satani ubundi mu bwonko bw'abantu yarazamutse yubaka ikintu cyitwa Imana iyo ngiyo sibyo cyitwa ngo isumba byose niyo Mana abantu batunze muri iyo basenga kimwe cyose ngo musenga icyo mutazi none kimaze kubaka iyo ntebe yacyo ku musozi cyigize Imana kiranyira kiraza cyangwa ngo hari hakana kitwa Yesu Yesu ngo ni intumwa bamwe ngo ni intumwa y'Imana nk'izindi ntumwa bamwe baravuga ngo bajya bamugiranya muri umuco w'abaperesi ba kera yitwaga mitrasi mu bahanga ryo bivuga ngo mu muco ngo mu b'abahindu yitwa Krishna sibyo ahandi muri mu Bugereki bakaziye afite amazina atandukanye ariko rero ibyo tubireke kuba hari abahindu hari aba buda arabakiya abisilamu basenga iki twese n'iki duhuza ni iyo mana ariko wavugane twe gutarukamo n'uyu mwana ngo ateze ibibazo ibyo rero wabikoze ni icyo satani icyo kigize imana kirahira gifata Yesu kimwita le petit ubundi ariko fransi Yesaya yavuze ngo iki Yesaya bice bitanu Yesaya 9 umurongo wa 5 Yesaya 9 umurongo wa 5 Nuko umwana yatuvukiye duhawe umwana w'umuhungu ubutware buzaba ku bitugu bye azetwa igitangaza umujyanama Imana ikomeye Data wa twese uhoraho umwami w'amahoro Yesaya avuga ati kabiri uwo mwana nubwo avutse mu ishuri y'umwana abantu mwese umwana kuko Yesaya arimo ati ni data wa twese nakishyiramo uwo muntu wavutse si umwana nubwo yavutse nyine mu ishusho y'umwana w'umuhungu akatuvukira ariko ngo azitwa n'ibintu mbere azitwa igitangaza uwo ngo azitwa igitangaza furasiko muri igitangaza mbere na mbere ntuza nimba ari mano yigeze kubaza uriya se wa Samson yigeze kubaza ngo ariko ubundi witwa cyagira ngo bitanga yakubwira yabaze ngo eh mugabe ngo izina rya ngo rishakira iki ko ari izina ry'igitangaza mu kinyarwanda ku mabwita ngo ni ngo ni ngo ko ari izina ritangaje aho ngo izina ryanjye ni igitangaza mono emerveille my name is marvelous marvelous ni kwa kumbuza indimi aho ngo azitwa marvelous rero cyagihe yari yaje ari marayika w'Uwiteka ari uwacu kwande kwa Manowa kandi yari inde yari Yesu Kristo waje yari Uwiteka wacu izina rye rero he's marvelous ni merveilleux azi ku gitangaza ni Uwiteka wari wasubiza amasaha ni Uwiteka wasubiye nde wari wasubiye Manowa nta mugaragaje irindi zina umujyanama n'umwuka wera azitwa umujyanama
murabizi ko mujyana abandi we Holy Spirit niwe mwuka we Yesu azo gukiza nuko ngenda nima ko mufasha azaza aho mujyana abaye namwe uwo mwuka yavugaga Yesu mwuka Yesu ari kwatu uwo mwana uzavuka ina mwuka wera komeza Imana ikomeye uwo ngo hari imana nyinshi Imana ikomeye ariko mujye mu cyongereza iyo bisa ngo mighty God ubundi hariho za God zinyinshi ariko yitwa ubundi mu ishusho y'umwana hari itorero rimwe ndumva ni iry'abigishwa ba Ruseri ni abantu bicomokoye ku bantu uza kuba Yehova muri abayehova n'abashyitse mu bice bibiri mu gihumbi kimwe magana cyenda cumi na kane ubundi hari ukuntu baranga ibihe by'abanyamahanga bari bazi rero ngo yuko mu gihumbi kimwe magana cyenda cumi na kane Yesu azagaruka nabyo biri muri great disappointment kuko akundi abantuza abadive bavuga ko Yesu azaza mu gihumbi kimwe magana inani mirongo ine na kangahe kuri za gahunda za mireri ariko mireri n'ubundi ariko na Ruseri bari bafatanyije gutegura biriya bintu kandi n'ubundi abari mu mateka Ruseri na mireri burya bari abavandimwe mbese tuzabwira amateka yabo abavandimwe amateka yabo bambaye ngo ni we ejo ubundi yavukiye muri sisiteme yande ya ba mireri kandi mireri yari indi na ntuza babaga hehe mbere bari abafirimaso barafirimaso uburyo baje gushinga amadini n'umwuka waje kubakurikira ibyo tuzabivuga niba ngombwa ariko icyo twivugira hano abayehova nabo abantu bazi ngo ni abantu muri simati ngo batajya bajagarara bacitsemo ibice mu gihumbi kimwe magana cyenda cumi na kane ibyo bita ngo ibihe by'abanyamahanga birangiye hari ukuntu babaza ngo ibihe by'abanyamahanga ubundi ngo igihe abanyamahanga batangiye gutegekera abisirayeli bahera ku cyagihe cya Nebukadinezari iriya ngoma y'ababuloni uburyo bayobowe rero baba ngo ibihe by'abanyamahanga bizarangira kristo ahitaze ndumva ngo umuntu ufashe ijambo mu ba Yehova mu gihumbi kimwe magana cyenda cumi na kane cyagihe inyambo y'isi yose iba yavuze ngo ubure ngo iyi sipici mvuze ngo yaba ariyo ya nyuma kuko Yesu araje noneho rero icyo gihe byaje guferinga Yesu ntiyaza atangiye kuvukamo utwozi dukomeye cyane hagati yabo noneho rero abaye vuba ari dogiti nivuga ngo Yesu ubwo yaraje ngo mu isi y'umwuka ubwami bwe muri bwo bwatangiye mu gihumbi kimwe magana cyenda cumi na kane uri kubyumva ubwami bwe bwo ngo bwami bw'imyaka igihumbi yanjye hari ukuntu bibara ngo bwaratangiye ngo tuburimo ubu ngubu ngo bantuza ngo ba Paul ngo bari kumwe natwe mu buryo bw'umwuka ba bantu ngo bazaba mu ijuru si byo ba bana b'imana abandi bazakaza ku isi nshya ariko babihuza gutyo ni ibintu biri aho ngaho bigeze ko ureba ukuntu bari sumati kuko batinya imana iki gihe yakoze akazi gatoroshye ntabwo kuba ari sumati batuje ntiwamenye ko baguye muri ako kari nagiye sasa rero icyo navugaga ni uko abo bitandukanije na ntuza bitwa ngo abigishwa bibiliya bavuga yuko ngo Yesu ngo she's God si byo but he's not a mighty God imana kuko uri umwana w'imana ugenda ariko si imana ishobora byose rero Yesu ari kuvuga ngo uwo nguwo niwe mana ikomeye noneho agakomeza data wa twese uhoraho uwo niwe data wa twese uhoraho yavutse mu by'ukuri mubona ari umwana ariko ni uyu uwo mubiri yitije akaza ari umwana we nta wundi ubaho ubundi furaswe ni ubuyobozi ubundi imana y'ukuri ni imana yamba umubiri buri mpamvu imana yaje yamba umubiri yagira ngo yimenyekanishe abantu n'abizi yavuze ubundi twari kumenya imana itamba umubiri izindi mana zose ntizigeze zamba umubiri zo ni imana zo muri mitoro nyine ziremwa muri za bita ariko yacu kugira ngo kujya ku izi puruvinga yuko uriho yaraje yambara umubiri nibyo bavuga uwo twiboneye tukamukorakoraho niko bavuga ngo yari ijambo ry'ubugingo yari imana igihe kiragera araza iryo jambo ryambara umubiri turikorakoraho turibona ntabwo ari mite ni uwiteka niyo mana ikomeye kandi farabiya yabikoze kwambara umubiri yabikoze mu rukundo rwawe kugira ngo asoze misiyo y'agakiza kuzuye adukize burundu niyo mpamvu kwambara umubiri kwa kirisu kwaduhaye gukeka ku iteka ryose ibindi ni sitari atinya kubyumva
Nous avons vu ça, vous avez vu que vous avez vu que Christ avez vu que vous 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 avez vu que ubundi hari amahoro y'ubwoko bubiri hari amahoro yo mu mutima hari n'aya mahoro nyine tubona ahantu hatari intambara ahantu hatari ibyago ibikini biki rero ubundi abantu turamutse twitegereje neza ibibazo biri ku isi ni ukubera ko umwami w'amahoro atari kumwe nabo batamwemera mu magambo make Yanda abiri yatwikirizaga ibirenge bye ayandi abiri yarayagurukishaga gatatu umwe avuga ijwi rirenga abwira mugenzi we asengeza Uwiteka asengeza ati Uwiteka nyiringabo arera Uwiteka nyiringabo arera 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 isi yose yuzuye icyubahiro cye imfatiro zirebera y'umuryango zinyeganyezwa n'ijwi ry'uwavuze ijwi rirenga inzu yose yuzura umwotsi umaze ndavuga nti n'ishyano ndapfuye we kuko ndi umunyaminwa yanduye kandi ntuye hagati y'ubwoko bufite iminwa yanduye kandi amaso yanjye abonye umwami w'iteka nyiringabo ubundi Yesu ntashobora kugaruka isi taramye yuko Yesu ari Imana y'Uwiteka kandi guhishuka yuko Yesu Kristo ari Uwiteka ari we Imana yonyine Imana ikigihe nayo izasenyuka kuko nabasenga gasatani batamuzi kuko kutamenya ko Yesu ari Imana ako basenga nashaka ikintu gitabo bamenye Imana y'ukuri hishuke kuko bituma udakizwa ntunabatizwa umubatizo wa Bibiliya kuko nabyo tuzabirebaho twagiye tunabivugaho gakeneye ko tuzabirambura Francois mu mwaka umwami uze yatanzemo nabonye umwami Imana yicaye ku ntebe y'ubwami ndende ishyizwe hejuru niyo ntebe ishyizwe hejuru icyo navugaga ahangaha reka njye nanone hano rero kuri yes Yohana ubutumwa bwiza bwa Yohana 12:12 umurongo wa 36 kamasomo aravuga ngo mwizere umucyo mugifite umucyo kugira ngo mube abana b'umucyo Yesu amaze kuvuga atyo aragenda arabihisha nubwo yakoreye ibimenyetso byinshi bingana bityo imbere yabo ntibamwizeye kugira ngo ijambo ry'umuhanuzi Yesaya risohore iryo yavuze ngo mwami ninde wizeye ibyo wumvise kandi ukuboko k'Uwiteka kwahishuwe nde nicyo cyatumye badashobora kwizera ko Yesaya yongeye kuvuga ati ukungwa bibine yabahumye amaso ibanangira imitima ngo be kurebesha amaso no kumenyesha imitima bagahindukira mu bakize ibi byavuzwe na Yesaya ko yabonye ubwiza bwa Yesu akamuvuga nyamara batware nyamara mu batware nabo benshi baramwizeye ariko kubwa farisayo ntibabyerura ngo badacibwa mu isi naburya ese fura bujya n'abayobozi batinya abonye ndi abatware bujya nabo uzi kugira ikaze none se Je ne sais pas si tu es un homme.
n'ubyumva y'ubuyobozi gute yo bona kuvuga urabona iyo baza kwemera Yesu kumugaragara abatware tuvuge nka bameya na ba guverneri leta idashaka Yesu itavuga Yesu itemera Yesu ntagara kubaca muri leta n'ukubaca mu sinagogi nyamara mu batware nabo benshi baramwizeye ariko kubwo abafarisayo bagerura ngo badacibwa mu sinagogi nyine gucibwa mu sinagogi ucumva kwa bagara gutagaciro no muri leta n'ese ubwo ntibaba bagawirukana conference ntabwo bize egirira akazi iyi byari kaze nyine ubundi se ntabwo bari batuganiriza yuko idini ryabo bushye ubusa ni bikaze ariko kiriya gihe byari bitandukanye mu pe bitandukanye ariko n'ubungubu kuko ubu idini afite akamubwiye n'ubungubu hari abantu b'abayobozi bo mu nzego bamaze kugana ba apotre na bishop si byo barabatangaza bagiye gutangaza basa nk'aho bageze gute uyu munsi rero muri iyo minsi bari kugera bashishoza rero muri iki gihe ariko wa mugani wawe barabahamwereka bazi ko bafite utuntu dutatu uwo mwanya niwo gushyizeho ndamutse nkuvuze nabi wagira yego ariko noneho kiriya gihe ibyari bikomeye kuko urabona idini ryari rimwe naho ubu wa mugani wawe muri iri minsi nyagasamburira rero reka twigarukira aho ngaho si byo ariko idini ni kabutindi yewe ni kabutindi tekereza none hari rimwe noneho sasa rero ariko kino gihe harimo ibice bitandukanye harimo abafarisayo harimo ibice n'idini ry'abasadukayo bemeze nk'amashyaka harimo n'iby'abazirote harimo n'iby'abaherode harimo ibice bine bikaze ariko rero hari aho byagera aho bakumvikana cyane cyane iyo barwanyaga Yesu niyo bahuragaho sasa rero icyo turi kuvuga hano François iyo urebye amagambo yose nayo Yesaya yavuze yego iyo ukomeje gusoma hasi n'ibyo Yesaya yavuze ngo mwami ni nde wizeye ibyo twumvise hasi ariko Yohana nawe ari kuvuga ngo ku murongo wa kangahe 41 ibyo byavuzwe na Yesaya ko yabonye ubwiza bwa Yesu akamuvuga wa Uwiteka Nyiringabo Yesaya yabonye ngo yicaye ku ntebe agoswe n'abaserafi n'ibizima akikubita sipoti ndapfuye ngo Uwiteka Nyiringabo ndapfuye kuko Uwiteka nyuma amaze kumukoza ikarya kakumunwa akamutuma nibwo yavuze no mu magambo ngo abantu baragomeye bageze bate ibingire kuvuga Yesaya yabonye ubwiza bwa Yesaya gute aha abantu basobanukirwe kuri kiriya cyanditse tumaze gusoma cya Yesaya ntabwo avuga Yesu ariko noneho hano iri jambo rirasobanura ko Yesaya uwo yabonye kiriya uri Uwiteka Nyiringabo nyine urumva umwuka uri muri Yohana Yohana kuba ati Yesaya uriya yabonye erega urabona icyo tuvuga hari ibitumbo by'amadini byubatswe na Satani agiye tujya mu itorero ry'Imana turimo ariko itorero ry'Imana ryo mu kinyarwanda cya mbere ba Yohana bo bundi ntibiyega bajya kumvira bari bazi neza yuko uwo Yesaya yabonye ari Yesu Kristo ari Yesu Kristo kuko bari bazi ko ari we Imana niwe rero nimba Paul avuga ngo Mose yakoreraga Kristo niwe yarenganyirizwaga akaba ati Abisirayeli bajyaga ibyo kurya bya Kristo niyo ati Abeli kwizera kwatumye kwizera Kristo byamugize umukiranutsi ibi rero itorero rya mbere umwuka urajya rifite byahereza ko Kristo ari nde ari Imana ari babizi reka nkwereke somera wende se abakorinto sorry Timoteyo wa mbere 3:16 Timoteyo wa mbere 3:16 aravuga ngo si ugushidikanya ubwiru bw'Imana burakomeye cyane Imana kwerekanwa ifite umubiri ikagaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka ikabonwa n'abamarayika ikamamazwa mu banyamahanga ikizerwa mu isi ikazamurwa
gahabwa kwese urumva ibi ngibi ni nzo twasobanuye mu bikomeye cyane kuko urumva nti wapfa kwito byumva ariko Paul we bari bazinyo kuri umana nabo babonaga confusion n'urujyo rwo ruriho kwise hata simutwabarenga ni wambugani ubwira ubwo umana bakame imana kwereka ifite umubiri ifite umubiri umuri nacyo cyacanze aba imana kwereka ifite umubiri ikagaragara ko umukiranutsi ibyo ni ibintu bikomeye cyane mu byo bumwe n'amarayika ni ryari byagenze bite ikamaze mu banyamahanga byagenze gutekereza mu isi ni ibintu byinshi cyane ariko si furaso ikazamuka gahabwa ubwiza Toma yaje kuvuga ngo iki Toma yaje kuvuga ngo iki muri Yohana 20:28 Toma nawe umwavuga ngo ntiyizera ariko hari ijambo yaguyeho rikomeye cyane Yohana 20:28 aravuga ngo Toma aramusubiza ati mwami wanjye kandi mana yanjye abwira Yesu mwami wanjye kandi mana yanjye none ushobora kuvuga ati rero Yesu ashobora kuba ari imana sibyo wa mugani ntoya reka nze nkwereke ariko nabo bavuga ngo Yesu yihamije ryari na Yesu ubwe avuga kuri Uwiteka reba Luka 4:15 kare 12 Yesu aramusubiza ati haravuzwe ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe abwira nde satani kugira gute ntukagerageze Uwiteka Imana yawe kandi buriya nuko ari ibyanditswe ibintu bya Yesu byose ngo byanditse ntiwabona ibitabo ubu yayibwiye yarayibwiye ati satani wo atasiyo uratinyuka kugerageza Uwiteka Imana yawe wowe ni njye nakuremye naso buriya bo yibwiye amagambo menshi ariko bakabyandika kandi Yesu yavuze yabikora mu mategeko ya Mose sibyo mu gutegeka kwa 2:6 umuntu wa 16 gutegeka kwa 2:6 16 aravuga ntimukagerageze Uwiteka Imana yanyu nk'uko mwayigerageje imasa uri kumva ibi ngibi avuze hano nabyo bwiza atari hano bavuga ngo ntimukagerageze Uwiteka Imana yanyu sibyo none abwiye satani nawe ntukagerageze Uwiteka Imana yawe isomo ryahishuwe ririmo 8 uko Yesu yivuze ibyahishuwe ririmo 8 Ndarufa na Omega itangiriro n'iherezo ni ko Umwami Imana ivuga iriho kandi yahozeho kandi izahoraho ari ishobora byose ndinde ndi Alfa na Omega itangiriro n'iherezo niko Umwami Imana ivuga igeze gute iriho kandi yahoze kandi izahoraho ariyo ari ishobora byose ariyo ish oh my god ariyo ishobora byose hari umuntu ushobora kuvuga ati rero atariko yumva ishobora byose ati ntabwo ari umwana tinyiri Uwiteka niwe ariko Yesu niwe wivugaga hano ariko somera ku murongo wa 17:18 none wumve aha ni wa mubonye ntyo mwikubita imbere mubonye ntyo mwikubita imbere nk'upfuye ashyiraho ukuboko kw'iburyo arambwira ati witinye ndu wa mbere kandi ndu w'imperuka 18 kandi nduhoraho icyakora nari narapfuye aho ariko none dore mporaho iteka ryose kandi mfite imfunguzo z'urupfu n'izikuzimu ubu si noneho bashidikanije yuko icyakora nari narapfuye eke nanone buriya reka dusenge abasaza ariko nsome imyango ubwira nk'ibiri hano somera Tito 2:13 Tito 2:13 dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ko ubwiza bwa Yesu Kristo ari we Imana yacu ikomeye n'umukiza
urikumva aba ba Pawulo bari kuvuga ngo dutegereje ibyiringiro by'umugisha ariko kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo kandi ngo ni nawe Mana yacu ni nawe umukiza Mana ikomeye ikomeye n'umukiza n'umukiza reka nsomeje Isa nuza oya sorry nsomera Abaroma 9:5 nibo bakomotse kuri basokuruza ndetse nibo Kristo yakomotseho ku mubiri niwe utegeka byose ni nawe Imana ishimwe iteka ryose amen ni nawe Imana ishimwe iteka ryose icyo turi kuvuga buriya mu misimbe tuzimbika dusobanure uburyo Yesu ariwe Imana yonyine y'ukuri kuko François iyo bitamenyekanye bituma abantu batakira gukenuka ku iyo Mana nk'umukristo yavuga ngo Yesu uwo ni Imana niwe Imana agasobanura uburyo twahawe ko gukenuka yaduhaye iyo kamere ye kugira ngo nyine tube abana be nonese ubundi kuki twizera Kristo tukaba abana b'Imana ntituba abana ba Kristo nubwo Yesu ari Imana ariko ikindi nyine tugeze kubisobanura uburyo nyine yabaye umwana abantu bagiye ku masomo abanza ese kuki yitwa umwana ese kuki hawe asa nk'usenga data twarabisobanuye mu masomo abanza ariko bavandimwe wenda se tuzanakomerezaho uriya ndashaka yuko tuzava tukimbika tugasobanura ubumana bwa Yesu kuri we kuri wenyine kugira ngo ibintu byo mu bwonko bw'abantu ngo hari indi Mana yabayeho bishire ku nta wundi data ubaho uretse Yesu Kristo noneho rero uku kuba umwana ni ikintu byose ubundi byakagutumye wuzura imbaraga kuko byose bihishima urukundo wakunzwe kuko kwambara uyu mubiri akitwa umwana akitwa imbata akitwa iki Imana irimo igushakira agakiza kadashira buriya rero ni impamvu bafite agakiza agashira kari temporari gashingiye ku mirimo yabo ubukiza budashinga gukirwa kudashinga batagira ibyiringiro nuko batakiriye umurimo wuzuye Imana bakoreye ko Imana ntibayizi muri make Imana ntibayizi kuko amasuzi Imana yariyo ukamenya ibyo gukoreye byose bishe mu rukundo rwayo wakwakira agakiza kuzuye kuko ntabwo Imana iri kwambara umubiri ngo igukire kidashinga Imana ikabura umubiri yanyuze ikagusoreka ngo ngwirwarize kiranuka ngwirwarize gushakira agakiza yambaye umubiri kubera wowe buriya ahinduka icyaha ngo duhinduke gukiranuka kw'Imana twakira agakiza kuzuye nitubagira tubatizwe mu izina rye izina ry'Umana izina rya Data wa twese nk'uko ari izina rya Yesu ariko benshi bavuye ngo tukubatije mu izina rya Data n'Umwana w'Umwuka Wera ntibarivuge twabivuze bushize gusa urabatijwe ubu rero hari gahunda ijuru rifite gahunda ni iyi yego hari ijambo riri mu Bafilipi 2:11 ngo kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka indimi zose wa twese himbaye indimi zose ni ukuvuga ko gahunda ijuru rifite ni uko abantu bose bamenya ko Yesu Kristo ari Uwiteka kandi bakabivuga bakabihamya amen amen twizeye yuko ari gusoza ibyo twibwiye ngo twari tubizi ni umwuka rw'abizanye ko ni time yageze igihe cyose ariko ni fast way abantu bazihangane pe turabivuga kugira ngo mbonje intege ibi bintu bizasenya amadini menshi abantu benshi nabagiye bazasanga batarakijijwe bagiye gusanga batarabatijwe bagiye gusanga bisanze bagomba guhera kuri zero ku Kristo niwe rufatiro niwe arufana wumenye rero muzihangane kabisa ariko kutamenya Imana iso muzapfana ibyaha byanyu mutamenye ko ndiwiteka ry'Imana kese muri wakira icyaha kuko ntiwakira icyaha by'ukuri ntiwakira agakiza kukuru mugomba kumenya ko Yesu Kristo ari Uwiteka n'Imana niyo mpamvu rero tubabwira ko Imana igiye kwikorera imirimo bagiye kubibona bagiye kubibona indimi zose ama byose apfukame n'indimi zose zivuga ko Yesu Kristo ari we Uwiteka amen ubundi data wa twese nyine ahimbaza amen Estoy a su luz.
amahoro yuko tutazacirwa urupfu rw'itekana mba dufite ibyiringiro by'ubuzima bushya bw'iteka n'iteka ryose kuko yatubereye ubuturo bwiza ni nawe ubuhungiro n'imbaraga zacu none ubu turakomeye abari muri Kristo Yesu ubu dufite amahoro Shirishwe Ajizwa wanyamurugo Kwa data watwezi